Yesashimwe ndabasubije mwese abari mu nzu y'Imana n'abazi ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiriwe ubuntu bwo kumva ijambo ry'Imana n'amahirwe adasanzwe kadusenga Imana mu izina rya Yesu Tugushimiye mwami Yesu kubwo uyu mwanya duhaye wo kumva ijambo ryawe tuguhaye imitima yacu kugira ngo twigishe kandi tubashe kumva mwami wacu tuguhaye umwanya wa mbere mu mitima yacu tuguhaye umwanya wa mbere mu rusengero hano mwami wacu Yesu turakwemera uri Imana yacu kandi turagukunda turakwishimiye binero twigishe kandi buri wese abashe kunguka sabiye ubwoko bwawe afite ibyifuzo bitandukanye buri wese mubere igisubizo kuri buri cyifuzo abarwayi bakize mu izina rya Yesu ndabingingiye abarwayi kugira ngo buri wese mwame abone ikiganza cyawe kimukozeho kandi umukize urakoze kutuvuga natwe mu ijambo ryawe tugire neza kandi ushake bwabari bwoboneka mu izina rya Yesu amen tugire kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu rwandiko rw'Abaheburayo igice cya cyenda umurongo wa 22 niho tujye gusoma honyine kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha iryo jambo tugiye kumva muri uyu mwanya ijambo rikomeye kuko rifashe ku mutima neza neza w'agakiza kacu tubonera muri Yesu kuko amaraso yatava ntabwo tuba dufite ibyiringiro nta nicyo tuba turi cyo ariko amaraso ya Yesu niyo yonyine yatanze igisubizo ku kiremwa muntu uyu munsi rero tugiye kwiga ibintu bikomeye nza gutega amatwi kuko kimwe kigucitse yenda ushobora kutabasha kumva igikurikiyeho tugiye kureba impamvu yaya amaraso tusomye nonaha tuvuzeho amaraso kuki yagombye kumeneka kuki hagombye gupfa umuntu kuki amaraso yagombye kumeneka amaraso iyo dusomye neza muri Bibiliya cyane cyane mu Balewi ubona ko iyo uvuze amaraso uvuze ubugingo iyo umuntu bamuteye icyuma cyangwa se bamwishe bamubushije amaraso yamushizemo cyangwa se amaraso yagiye umuntu watakaje ubugingo umuntu watakaje ubuzima ubwo iyo uvuze amaraso uvuze ubuzima bw'umuntu iyo uvuze amaraso y'umuntu uvuze umuntu ubwe urumva ko ni ikintu gikomeye tugiye kuvugaho uyu munsi ariko tugiye kureba impamvu yacu nk'uko twize kubibona mu ijambo ry'Imana twabonye ko hariho Imana imwe mu butatu Imana imwe mu butatu harimo Data wa twese hakabamo Umwana hakabamo Umwuka Wera aya magambo nyasoma numvise ngomba kuvuga ku butatu ho gatoya ntabwo tumushobora kumenya ubutatu nk'uko bwakabaye ariko hari ibyo Imana igenda iduhishurira cyangwa se mu ijambo ryayo hari ibyo tubona bidufasha kumva ho gatoya ubundi uvuze Data wa twese ni titre ikomeye cyane na Yesu ubwe arayubaha akiyo no mu isi yavugaga ati ntacyo mwashaka gukora ntagihawe na Data ni titre ikomeye Data wa twese ni titre ikomeye cyane umuntu uzasuzugura Data wa twese uzamenya ko ari gukora ikintu kikosa rikomeye cyane kuko na Yesu ubwe iyo titre arayubaha noneho rero mu butatu nyine harimo Data wa twese hakabamo Umwana iyo tuvuze Umwana ntabwo tuba tuvuga Umwana nk'aba bacu tuba twabyaye iriya titre y'Umwana
mu buryo bw'Imana ni titre itavuga umwana ntabwo kuvuga umwana mutoya ntabwo ari cyo bishaka kuvuga ahubwo ubutatu bw'Imana bari kugabana amatitre yo mu bumana habonetse kumoko abonekamwo uwitwa umwana ariko ntabwo bivuga ko ari mutoya kuko nkuko muza kuyibona cyase munabizi mu butatu bw'Imana ntabwo urutundi ari data wa twese ntabwo ruta umwana n'umwana nta kandi atakwezi ntabwo ruta umwuka wera nuvuga mbese mu by'ukuri iyo uvuze umwe mu bakristo n'ab'imana uko ari batatu aribo data umwana na mwuka wera buri wese afite angana n'undi buri wese afite ubushobozi nk'ubw'undi ntawuri hejuru y'undi ubwo rero tugiye kureba ibintu bikomeye hano mutege amatwi mwumvenda hari igihe bamwe yenda bavangavanga ibintu cyangwa se umuntu yababyumvise nabi akabyinteripreta nabi mu butatu bw'Imana nk'uko nigeze kubivuga ubushize hagomba kubonekamwo umukiza wagomba kuzakiza abantu kuko bahise babona ko mu butatu bw'Imana Imana yabonye ko hazaboneka ikibazo hakabaho icyaha gikozwe kandi icyo cyaha kikaba kigomba guhanwa tubaza kureba impamvu kigomba guhanwa noneho kugira ngo gihanwe hakaba hagomba kuboneka ikiguzi kivanaho icyaha nkuko rero tumaze gusoma ijambo ry'Imana uyu munsi icyo kiguzi nta kindi cyagomba kuboneka hagomba kuboneka amaraso amenetse kuko uwakoze icyaha yari umuntu ufite amaraso noneho hagomba kuboneka none undi muntu uzamena amaraso ye ariko iyo atunganye kugira ngo amaraso y'utunganye amenetse avanaho ikibazo cy'icyaha cyakozwe n'undi muntu ufite amaraso urumva ko hari amaraso meza hari n'amaraso mabi noneho mu butatu bw'Imana barumvikana ahantu mutega amatwi harakomeye cyane noneho umwe aravuga ati turi batatu kandi mu mana imwe kandi ntabwo ugomba kuruta undi noneho bagabana amatitire ku buryo ntawe uruta undi ariko amatitire akaba adasa noneho barumvikana bati uza kuba data wa twese cyangwa se uza kwitwa data iyo ni titire ikomeye aragomba kuba hari ibindi atafashe kuko iyo titire ubwayo ni titire iremereye oke bayumvikana bati noneho uza kwitwa data hari ibindi nawe aza kudafata nabyo biremereye ku buryo ufata ibindi akavuga ngo data afashe ibiruta ibyanjye noneho data iyo titire ya data bayiha mbese uburemere bwayo bati ufata iyo titire ya data nyine araba yitwa data kandi ko agomba kubahwa nka data nyine noneho ubwo ndavuga mu butatu bari kuganira nyine kuko mu butatu baravugana noneho bati noneho uza gufata titire yo kuba umwana ntabwo ari wabaye umwana mu by'ukuri kuri data ahubwo ni titire yitwa gutyo iyo titire yo kuba umwana niyo titire izaba executive niyo titire izaba mbese twamwita ushyira mu bikorwa iby'ubumana niyo titire kandi izahabwa ikuzo mu byaremwe byose ndetse uwo witwa umwana yahinguka ahantu nko mu isi abantu bakamupfukamira kandi akaba afite otorite akaba afite ububasha muri iyo titire y'umwana hakaba rero hazaba harimo titire izatinywa kandi izakoreshwa kugira ngo ihagarike imbaraga zose zashaka kurwanya ubumana bwe niyo mpamvu turukana abadayimoni ntabwo turukana mu izina rya data wa twese ntabwo abadayimoni bagenda ahubwo turukana mu izina rya nde rya yesu kuko umwana niwe yesu nyine muri iyo titire y'umwana ariyo yesu niho hari imbaraga zinateraniza satani zihangana n'ibishaka guhangana n'imana byose izo mbaraga zigakoreshwa mbese muri iyo titire y'umwana
harimo imbaraga zi zi zirwana zirema ikintu kikabaho harimo icyubahiro ibyo byose bigomba kugira kuri iyo titre kuko Yesu munaza agarutse aje kwima imyaka aje kwima imyaka igihumbi ngo ibyaremwe byose bizunama muri iryo zina rya Yesu. Amen. Nuva mbese muri iryo zina rya Yesu abantu bazabona Yesu atungutse bose buname n'ibiti bizunama urumva ibintu byose bizapfukamira iryo zina. Mu mwana niho hari autorite n'Imana niho ubutatu bwashyize autorite y'ubumana izakoreshwa hanze kuko uburyo bwa data twese ntabwo ari uburyo bugera mu bantu twashira ubwo mu buryo bw'umwana navuga ko uburyo bw'umwana bwakukumbye gukomera kw'Imana noneho kujya hanze muri iryo zina ry'umwana ariwe Yesu ku buryo muri iryo zina niho dufitiye n'amahirwe yo gukizwa ngo ni iryo zina twahawe munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo ntabwo ushobora kumenya Imana utanyuze kuri Yesu. Iyo titre y'umwana niwe Yesu nyine. Iyo titre ni titre ikomeye cyane nubwo itiswe data wa twese ariko harimo imbaraga harimo icyubahiro harimo autorite harimo mbese niwe wagize kita niwe ushyira mu bikorwa ibintu niwe waremye ibintu byose ngo niwe wabiremye nta na kimwe gitaremwe nawe. Mbese iyo titre ni titre iteye ubwoba. Noneho rero uhasiga titre yindi y'umwuka wera ubwo muri ubwo butatu bari kumvikana uburyo bagabane ayo matitre data wa twese yabonetse bamuhaye ikuzo rye nka data. Yesu yabonetse Yesu ari we mwana yakukumbye ibintu byose byo gukomera kw'Imana yabaye nkubifata byose ahubwo noneho umwuka aravuga ati rero ubwo mwuka noneho we mwize kubona aho nakomeje mubibona abatabibonye yenda ku masitade mwagiye mubona ku mateleviziyo cyangwa mukabyumva iyo perezida wa repubulika yatowe byatunganye yatowe nta mpaka zihari ntaki ibintu byarangiye bisobanutse hagomba kuboneka urahiza perezida wa repubulika yuko azakurikiza inshingano zijyanye n'umwanya ndetse mu buryo bw'ubucamanza bandaye n'ikintu bafatanye bagakubitaho ku meza byerekana mbese ko umucamanza yemeje ko ibyo bintu byemewe n'amategeko. Ubwo mu butatu naho uko byagenze umwuka wera niwe wafashe inshingano zo kuvuga ngo ibyo kujya ngo bishoboke nuko njye nk'umwuka wera nanjye nemeza yuko ibyo tuvugiye aha ngaha bishobotse. Nubwo umwuka wera niwe wemeje uko kumvikana uko kugabana titre ukuntu babikoze umwuka wera niwe washyizeho kashe yuko ibyo bintu byemewe n'amategeko y'ubutatu bw'Imana imwe. Amagambo yanjye avuga gutya nashatse kuyavuga kugira ngo maze mwumve ibihabitu biba byavuye. Noneho rero Imana be kujya mumenyera Imana iteye ubwoba. Imana ukuntu iteye ntabwo ishobora kubangikana n'icyaha kandi mu butatu bw'Imana nyine mu Mana imwe Imana yabonye ko hazakorwa icyaha Lusuferi cyangwa Satani agashuka umuntu agakora icyaha ubwo ndavuga Adamu yakora icyaha nyine ikibazo kikaba kiravutse. Noneho Imana mu buryo bwa data nkuko twabibonye ntabwo Imana data ishobora kwihangana icyaha mu maso yayo. Niyo mpamvu Imana data yavuze iti hagomba kuboneka ikiguzi niba umuntu agomba kuzacungurwa hagomba kuboneka ikiguzi
kijyanye nuko umuntu yakoze icyaha noneho umuntu akabasha kubabarirwa icyo cyaha. Yesu rero umwana Imana umwana ariwe Yesu, Yesu avuga ati jyewe nk'Imana umwana nka Yesu ariko nk'Imana umwana wakozahinduka Yesu nemeye yuko jyewe nzamena amaraso yanjye nkacungura amaraso yandi y'uriya muntu uzaba wakoze icyaha, noneho amaraso yanjye agahanagura icyaha. Noneho icyo gihe natwe twese avuga ati ok, niba ubyemeye rero nzakohereza ugende ujye ku isi, koko ugende upfe, icyo ushaka ye ni uko imbere y'amaso yanjye ntazabona icyaha, ntazabona umuntu wankoshereje, icyo nshaka ni uko ibintu bikemuka, nugenda ugapfa ugapfa mu mwanya w'uwo muntu, amaraso yawe ukayamena, uwo muntu azaba agize amahirwe, ubwo jye nk'umucamanza nk'Imana Data nk'umucamanza jye nzavuga ko uwo muntu wapfiriye uzakwemera, nyine akemera ko wamupfiriye, nzemera yuko nta cyaha kikimubarwaho kuko uzaba wamaze kugihanirwa. Numena amaraso yawe ok, uzagende uyamene, nzakohereza ugende uyamene upfe, hanyuma nupfa amaraso yawe akameneka, ubwo amaraso y'umuntu azaba acunguwe. Ibyo ndabyemeye, nabyo byumvikanaho. Uyu munsi badusomye ahantu havuga ngo kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Ni ukuvuga ngo kugira ngo Data avuge ngo ibyaha birababariwe cyangwa se umunyabyaha arababariwe, ni uko hagomba kuboneka amaraso amenetse mu mwanya w'amaraso y'umuntu wari kuba wakoshije. Turi kuvuga ibintu bikomeye uyu munsi, ariko Imana igenda idufasha turabyumva. Ayo maraso yamaze kumeneka, amaraso ya Yesu yamaze kumeneka, hamaze gushira imyaka 2000 birenga amaraso ya Yesu amenetse. Abanyumva n'abazanyumva nyuma twavutse cyangwa se bazavuka nyuma y'uko amaraso yamaze no kumeneka ya Yesu, abemeye Yesu bose amaraso ya Yesu ahera icyo gihe ahanagura ibyaha by'abamwemera. Ni ukuvuga ngo igihe wemereye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, amaraso ya Yesu aza ahanagura ibyaha, ubwo ibyaha wakoze n'ibyo ukora ubu n'ibyo uzakora byose amaraso aturuka hirya aza ahanagura, ngo hatabayeho kumeneka kw'amaraso, amaraso atavuye ntiyabaho kubabarirwa ibyaha. Bigenda gute rero? Ya maraso y'umuntu yemeye Yesu nk'umwami n'umukiza, uwo muntu aba abaye icyaremwe gishya kuko hari amaraso ya Yesu aba amujemo. Amaraso ya Yesu akuzamo, noneho ukaba ubaye icyaremwe gishya mu by'ukuri, ukaba uhindutse umwana w'Imana kubera yuko amaraso ya Yesu yaguhinduye mushya. Mu buryo bw'Imana ntabwo umuntu ashobora kuba mwiza, nta muntu n'umwe ubasha kuba mwiza, ahubwo umuntu aba icyaremwe gishya. Nibyo Yesu yabwiye Nikodemu ati hatabayeho kuvuka ubwa kabiri ntabwo umuntu abasha kuba umwana w'Imana, hagomba kubaho kuvuka ubwa kabiri. Nikodemu abaza ibibazo byinshi, ese umuntu yavuka gute ubwa kabiri? Ariko Yesu amusobanurira, nuvuga mbese umuntu ntabwo ashobora kuba mwiza ahubwo umuntu aba icyaremwe gishya. Ntabwo Imana ihindura umuntu mwiza, ahubwo Imana iremwa umuntu nko undi mushya. Umuntu aba icyaremwe gishya, ntabwo umuntu ahinduka mwiza, ahubwo umuntu aba icyaremwe gishya.
kuko amaraso ya Yesu yakujemo akugira icyane mu gishya ya maraso ya Yesu akujemo ubuvutse uhinduka umwana w'Imana ubaye umwana w'Imana uvutse ubaye umuntu mushya ubaye icyane mu gishya kuko amaraso akujemo na maraso mashya maraso ya Yesu niyo atembera mu ngingo zacu abamwemeye bityo rero twijyanwe bishya ko dufite amaraso ya Yesu adutemberamo kandi ayo maraso atabasha kurimbuka ni niho tuzazamukana tujya mu ijuru niyo mpamvu iyo wakiriye Yesu ngo umwuka waraza akagushyiraho ikimenyetso agushyiraho ikimenyetso cy'uko ubaye umwana w'Imana icyo kimenyetso rushyizweho n'umwuka wera n'amaraso ya Yesu akurimo nibyo bizumva impanda nivuga uzamuke gutyo nyine nuvuga ngo abemeye Yesu uyu munsi bamufite dufite ibyatuzamura dufite ibizumva dufite Imana idushyiraho amatwi azumva impanda kuko turi ibyaremwe bishya kubera ko dufite amaraso ya Yesu yatujemo bityo rero Imana impaye ijambo ngo mbabwire mwongere mwibuke agaciro k'amaraso ya Yesu abamufite mukomeze mukomereho mwageze ku ntego ikomeye cyane mwarakijijwe kuko amaraso ya Yesu atuma duhinduka abana b'Imana tuba ibyaremwe bishya kandi iyo ubaye icyaremwe gishya uba ufite tike uba ufite viza ikwigeza mu ijuru niyo mpamvu turi kwitegura impanda igiye kuzavuga ntabwo tuzi umunsi izavugira ariko abamaze kwakira Yesu mwese mufite amaraso ya Yesu yabajemo amaraso ya Yesu yamenetse cya gihe bamubamba ayo maraso aza mu muntu wese wemeye kwizera umwami Yesu tugira gusenga Imana abatamwemera umwami Yesu mumwemere abataramwizera mumwizere kandi na abamwizeye tumwubahe umuntu wese yisuzume aho wakoze icyaha wihane kuko niba Yesu ari umwami ugomba kumwubaha nk'umwami nyine niba yamukoshereje musaba imbabazi kandi mutarakira Yesu mu bugingo bwawe igihe ni iki umunsi w'ejo ntabwo ari uwawe ariko umunsi wawe ni uyu munsi ntabwo tuzi igihe impanda yavugira ntabwo tuzi uko ibintu biba bimeze ariko umuntu wese agomba guhora yiteguye kuko amaraso yamaze kumeneka asigaye nahawe nanjye kugira ngo ayo maraso aze mu ngingo zacu mu buryo bw'umwuka natwe duhinduke ibyaremwe bishya duhinduke abana b'Imana tujye gusenga Imana amaraso ya Yesu muyazirikane muyahe agaciro amaraso ngo atamenetse ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha ariko amaraso yamaze kumeneka abemera Yesu mwese mwababariwe ibyaha kuko ayo maraso avanaho ibyaha byose kubamwemeye urakoze mwami Yesu turagushimiye kubw'ijambo ryawe amaraso yawe yaramenetse asigaye ni ahacu ndasabira ubwoko bwawe abatarakumenya abatarakwizera umwanya bakwizere kandi bakwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo kandi abamaze kukwakira mu bugingo bwabo ndasabye mwami kugira ngo ubashoboze kukubaha abakosheje nabo ndabasabiye mwami kugira muri aka kanya ube imbaraga zo kwihana kugira ngo ibyaha byose bikurweho n'amaraso yawe abantu bose baboneka imbere y'amaso yawe ubishimiye kandi bose bagutunganiye byabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si